Uhaye ikaze nizere ko wamaze gukora subscribe naho mvugira ahangaha kugira ngo nyine tuze kumanukana ku rugamba 5-5. Nitwa Storyteller mutangazaji wa habari RPG cyangwa se Rocket Propelled Grenade. Nuhande ro kuri subscribe uraba umaye inkunga ikomeye cyane, usibye ko usibye n'inkunga nawe nukwigirira neza. Tugiye kurebera hamwe amakuru ari kuvugwa hano muri politiki, turebera hamwe amakuru ari kuvugwa mu mutekano ndetse no mu butabera, kandi turareba n'ibiri kuvugwa muri diplomasi. Ibyo byose ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, n'amakuru yose afitanye isano n'ibiri kubera ku rugamba. Urugamba rero, urugamba ruri ahantu hatandukanye. Urugamba ruri muri teritwari ya Rubero, urugamba ruri muri Uvira, urugamba ruri muri Masisi, urugamba ruri muri Nyiragongo tayari. Ndakubwiye ngo ibyo abantu batekerezaga ibintu byaje kongera birihindura, ibintu amazi yariyuburuye, ibintu bisubira irudubi. Twatekerezaga ko muri Nyiragongo M23 nimara gufata Goma ibi byose bizaba bikemutse, nyamara FDLR hano muri Nyiragongo ziracyakomeje kwica abantu, ariko ni nako M23 yasubiye muri operation Sukura yo kugira ngo bahige iyitwa FDLR yose iri hano muri Nyiragongo, hano muri za Kanyarucinya, ngo umunsi ku munsi FDLR zirimo zirica abantu, ariko M23 izi zose ngo yazihagurukiye. N'ubu ngubu tuvugana ngo harimo imikwabo idasanzwe hano muri Nyiragongo, muri iyi misozi y'amabere y'inkumi, ngo M23 irimo irajagajaga ikintu cyose cyitwa indake iyo ariyo yose yabe hari, kuko bura ngo FDLR zazi afite indake nyinshi zirimo n'izabagamo General Omega. Zingizi rero nizo bitsimbyemo, barimo baragera gutya bagasohoka bakaza mu baturage baje gusahura, baje gupiya, baje kwica inka zabo ndetse no kuzitwara, ngo niba bamenya aho barengeye ngo bakarengera mu myobo, niba barimo barisha nk'amafuku n'amasiha ibyo simbizi, gusa ngo FDLR ngo barimo barazibona zikaza zigakora gatendo ngo zigahita zisubira mu myobo. Iyo myobo rero niyo M23 kugeza kuri uyu munota ngo irimo irahiga hasi hejuru, irimo iracukura buri mwobo wose, abandi barimo barabatabiramo ngo bazaburiremo. Ariko ndakubwiye ngo M23 hano ihafite akazi katoroshye. Ubwo ngubwo kandi uko ibingibi bikomeje kubera muri Nyiragongo, ni nako ahangaha ku munsi w'ejo hari hari urugamba rukomeye. Ahangaha bahita Nyabyondo, ni centre ikomeye cyane werekeza muri teritwari ya Warikare, ariko ntabwo iri muri Warikare, isa nkaho isa nk'ihana imbibi na Warikare na Masisi. Ndakubwiye ngo rero ejo hiriwe ikintu cyitwa imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano ikomeye cyane ngo yagaragayemo n'indege ya Sukoyi, igaragaramo indege ebyiri za kajugujugu ndetse igaragaramo na drone. Usibye ko ngo ibi byose ngo nubwo byaje ngo ntago byigeze birasa, ngo naho byarashe mu bindi bice bitandukanye bitari birimo M23 nebukora kugira ngo wenda batagenda batarashe. Ubwo ngubwo rero ngo ni nako ibi bitero nanone byabyutse biramuka nyuma yuko M23 imaze gukontorora kano gasantere ka Nyabyondo. M23 yanze kwinjira neza muri uyu mujyi cyangwa se muri aka gasantere, kuko yari ifite ubwoba yuko ishobora kuza kwinjira mu maze FRDC bakaza kuba bazana iyo ndege nka Sukoyi cyangwa se kajugujugu, cyane ko zari ziriwe zibatamba hejuru, ikaba rero yarasa muri iyi santere, kandi ikaba ari santere ituwe cyane, santere irimo abaturage. Ibenge rero byatumye mu 23 gukora icyitwa reprise strategique, isa nk'isubiyeho inyuma gatoya umujyi cyangwa se santere imera nkaho irimo irayigenzurira hanze, ariko n'ubundi barimo barayigenzura. Ubwo ngubwo kandi niko uwitwa General Masunzu ngo yongeye yarakaye, ngo nyuma yuko ubona ko M23 tayari imaze kwerekeza Warikare, kandi murabizi Warikare niho FDLR yose yagiye kwirundira, na FRDC basigaye niho bagiye kwirundira, ndetse n'uwitwa Janvier Karayire, uyu nguyu ni umuzarendo ukomeye cyane, nawe tayari ngo yamaze kugera hano muri za Warikare.
urumva rero M23 irimo irasatira Walikale. Ibi ngibi byahise bituma General Masunzu akora ku cyitwa Special Force, ngo yavuganye na General Somo. Ngira ngo murabizi ko uyu nguyu General Somo ari umuparakomando wo ku rwego rwo hejuru. Ubwo rero ngo batumijeho Special Force z'ingabo zirwanira mu kirere. General Masunzu ngo arimo arazitegura afatanyije na General Somo. Murabizi ko General Somo we ari hano haruguru muri za Rubero, we ari kurwanira ibitero bye ari kubigaba, ariko ngo batumanyeho ngo bakoranaho ngo bitegura kugaba ibitero simusiga, bya bitero by'indege za zindi karabutaka bo helicopter suko izose ngo zigomba guhagurukira icyarimwe rero ngo zimwe zitera ibice bya Goma, izindi zitera ibice bya Masisi, izindi muri Rubero ndetse na za Uvira hose ngo barimo baragira ngo bazakore ikintu cyitwa igitero simusiga cyo guturuka M23 mu mpande zose. Ubwo ngubwo rero kandi niko ahangaha muri Uvira hari hateguwe operasiyo yo kurimbura uyu mujyi wa Uvira. Ibi ngibi nyuma yuko Tshisekedi amaze kubona yuko ngo abarundi bisa nkaho babaye bahagaze kurwana, kubera ko afite amakuru yuko Uburundi General Neva hari ibiganiro arimo aragirana n'u Rwanda byo kugira ngo abe yagera gutya abe yahagarara, cyangwa se kugira ngo M23 nizinjire mu gihugu cye mu gihe izaba imaze gufata Uvira. Ngo ingabo z'abarundi zifite ukuntu zasubiye inyuma, zimaze gusubira inyuma zijya mu misozi, ngo zimera nkaho zanze kurwana. Uyu nguyu Tshisekedi amaze kubibona aravuga ati ubu ngubu barangambaniye, ngo niyo mpamvu ngo ahise apanga operasiyo ngo yo kurimbura uyu mujyi wa Uvira, ariko by'umwihariko ngo bakoresheje amabombe. Uti gahunda yari iteye gute rero? Ngo bashakaga ngo M23 igende yirundire muri uyu mujyi, abari barimo za FARDC ziwusohokemo zigendera bisanzwe kwa kundi bavuye mu mujyi wa Bukavu. Hanyuma rero M23 tayari nimara kwinjira muri uyu mujyi wa Uvira, ubundi ngo Tshisekedi akore cya kintu kivuga ngo turatugabane niwanga bimeneke, cyangwa se nka wa mugore Sarumo bazaniye abana babiri, umwe akavuga ngo uyu mwana n'uwanjye, undi ate n'uwanjye. Hanyuma rero ngo utari mama w'umwana akavuga ngo uzi n'ikindi mwana, uyu mwana mwice twese tumubure. Iki ngiki rero nicyo umugabo witwa Tshisekedi yashakaga gukora, ngo yagira ngo niba atafashe Uvira, niba abarundi batayirwaniriye, ngo iyi Uvira nibe M23 yayigiramo, ngo ireke M23 yinjiremo, nimara kwinjiramo ngo ubundi abarekurireho ikintu cyitwa imvura y'amabombe. Ngo bakaba rero bari bamaze no gusetinga ikintu bya bikoresho byose bya indi muzi byari biri Igoma, bya bindi Igoma bari bararebesheje mu Rwanda. Nimugire ngo buriya nibyo bikoresho byonyine bafite, buriya Kongo muzayiga y'ikindi, ariko ikintu cyitwa ibikoresho byera bifite, kuko na biriya bikoresho yari ifite yararebesheje mu Rwanda. Ntugire ngo byari ibikoresho byo kurasa mu birometero byinshi cyane, kandi imbunda ziremereye cyane. Izi ngizi rero nizo bari bamaze gushyira mu misozi iri strategique neza bazirebesheje mu mujyi wa Uvira. Gahunda ari ukurimbura ngo twese Uvira tuyibure. Ibi ngibi rero M23 kuri bwa butasi bwayo ibi ngibi yabimenye rugikubita. M23 nayo ikora repli strategique yanga kwinjira mu mujyi wa Uvira, ahubwo irangije na bya bitwaro byose byari bari bayirebeshejeho, irangije irabigotagota. Ubu ngubu rero umugabo witwa Tshisekedi yamaze kumenya yuko atari intwaro bafatiye Igoma gusa, ahubwo nizo ntwaro zindi ziremereye yari yazanye kubombarida umujyi wa Uvira. Ubu ngubu nazo M23 yamaze kuzigarurira. Ibi ngibi ngo byongeye gutera Neva ubwoba, aravuga ngo nibe M23 iri hano Uvira igiye kuza mu marembo yanjye, bakaba noneho bafashe n'izi ntwaro ziremereye zirasa mu birometero byinshi, General Neva ngo atangira gutitira no gushya ubwoba. Andi makuru bivuga ko uyu mugabo ashobora kuba yarusimbutse, ahubwo ngo bamwe mu bashoferi akaba ari bo bahitanwa ngo n'agatego bari bateze mu modoka. Uyu mugabo rero witwa General Neva wavuga ngo nawe ashobora kuba afite abantu bashaka
ushobora kuvuga ngo bashaka wenda kumwikiza, ndetse abo ngabo ntabwo baba abantu bakure cyane, byanga byakunda baba bamwe mu bajenerali bayoborana ndetse barimo na bariya bagaba bakuru b'ingabo. Ayo niyo makuru ahari naratoza neza, ariko ikiriho cyo nuko uyu mugabo Generali Neva ashobora kuba ageramiwe, usibye no kuba yifitiye ubwoba avuga ngo mu 23 iri mu marembo yanjye isa n'ibinjira muri Uvira, nanjye bazaba bamfite, bazafite ikibuga cy'indege, bazaba bafite Bujumbura kuko bazaba bari kurebamo neza, niko navuga, bazaba bari guhengezamo. Ariko ndakubwiye ngo hano hari abantu batari kuvuga rumwe nawe hano mu gihugu cye, kandi bakomeye barimo n'abasirikare bashobora kuba bashaka kumwikiza. Ngayo nguko ibintu rero hano mu mujyi wa Goma, ngo naho ibintu bikaba byaje kutamera neza, kubera ko ngo M23 harimo amabandi arimo arayisoba akayica muri humye, aho bivuga ko hano muri karitsiye ya Ndosho. Ahangaha Ndosho rero n'ubundi ni hano rwagati, navuga ko ari rwagati mu mujyi, muri uyu mujyi wa Goma, kugira ngo ahabereye ya nama, iyi stade yitwa Stade d'Orite, navuga ko iri muri karitsiye ya Ndosho. Ahangaha rero ngo Ndosho ngo harimo harajya gutyo ngo hakaza ibitero by'amabandi biza bije gusahura no kwica abaturage, ngo ariko abangaba bose M23 iracyahanganye nabo. Nkubwira ko rero ahitwa Mahanga, ahitwa Rwashi, ahitwa Gasheberi, ariko ni Gasheberi yo muri ni Gasheberi yo muri Warikare, pani Gasheberi yo muri Masisi. Bivugwa ko rero nyuma yuko urugamba ruvuyanga za Nyabyondo, ubu ngubu ahangaha rwamaze kwataka iyi Gasheberi, Mahanga na Rwashi, ngo ubu ngubu intambara ahangaha hose imeze nabi. Ubwo ngubwo kandi niko ngo FARDC irimo irarwana umuhenerezo, irimo irarwana inkundura, ngirebe ko nubundi yakura M23 muri zino karitsiye z'aka gace ka Nyabyondo, kuko ngo M23 nimara gukora kontrole totali y'aka gace ka Nyabyondo, niba hari umuntu ugomba kuba ufite ibibazo, ni umuntu witwa umu-FDLR, ni umuntu witwa umuzarendo, bose bari hano muri Warikare, kubera ko sinzi ubanza niho bazahita binjira mu mashyamba bagatorongera, kuko wavuga ko nta handi bazaba bafite ho guhungira. Ubwo ngubwo kandi niko ibintu no muri teritwari ya Rubero, hahandi n'ubundi batajya biburira, aho ngaho ni Mambasa, aho ngaho ni Alimbongo, ahangaho hose ngo imirwano yabaye imirwano yo hasi, ariko abangabo ngo ntabwo bari kwegerana, ni ya mirwano n'ubundi yo kujugunyirana ibibombe cyangwa se bya bindi twita sharing. Reka wenda twisubirire gatoya muri Uvira, nubwo M23 yakoze iyo report strategique, kubera yamaze kumenya yuko bashobora kuba bashaka kubombarida uyu mujyi, ariko ntago bikuraho ko ayandi mapalatuni abarimo ararwanira muri iki kibaya cya Ruzizi, nacyo ni ikibaya kitari kwiburira, ni ikibaya kirimo intambara, ya ntambara yo muri Kanyamahoro, ya ntambara yo muri Kibumba, ya ntambara hano muri Nyiragongo, ya ntambara muzi uwitwa Kapiteni Noheli, ndetse wongo no mu FDLR ukomeye cyane, ndetse ya ntambara uyu ngo General Omega yabaga ari kurwana inkundura, agira ngo batamanuka bakarenga za Kibumba bakaza bakinjira mu mujyi wa Goma. Ngira ngo murabizi mbere yuko bafata Goma, urusasu rwabaye hano mu kibaya amanywa nijoro hafi iminsi 3 yose yikurikiranya. Iyi ngiyi rero niyo mirwano irimo irabera muri iki kibaya cya Ruzizi, ngo nayo ni mirwano itari gukuraho, ariko imirwano yo kujugunyirana amabombe. Ubwo mu 23 yamaze gufata kontrole y'ibi bibunda bari barebesheje muri Uvira, sinzi ko noneho aba FDLR ndetse ni FARDC iri hano muri ibi bibaya iza kubakira, kuko uko byagenda usibye kwende mu 23 ishobora no kudakoresha zino ntwaro, kubera ko ni intwaro zirasa mu birometero byinshi. Ahangaha rero ushobora kurasa mu birometero byinshi ugasanga urashave grema cyangwa se urashutarema urashe, kandi murabizi ko M23 ishobora kwanga kuzikoresha kugira ngo itazirashisha zikarasa mu baturage. Baba abaturage ni Burundi cyane ko byegeranye, baba n'abaturage bo muri bice n'undi bya Kongo,
aho hose, cyane ko ikeneye kuhagarura umutekano no kuhakontorora. Reka rero nkubwire ngo kora like, kora share, kora comment, kora subscribe, tujye tubana no mu yandi makuru atandukanye. Ubwo ngubwo niko muri diplomasi ibintu bikomeje kuzamba. Uti bikomeje kuzamba gute rero? Uwitwa Joseph Kabila Kabange akaba ari n'umusirikare yahoze ari perezida wa Kongo. Uyu nguyu nawe ngo ibintu byo kwigambo yabaye abiparitse, ngo ubu ngubu ikintu kimuzanye none murabizi ko yari ari kwiga ariko ngo amasomo ngo aremeye agiye kurika kuyasoza, ubundi ngo agaruke guhangana na Tshisekedi none ngo bihanganire imbona mubone, cyane ko murabizi ko Joseph Kabila ari we bari gushinja kuba umuterankunga ukomeye wa 23 nubwo batabura gukura n'u Rwanda mu majwi, ariko Joseph Kabila niyo yayitera inkunga yaba afite ubuhengekero. Ubwo ngubwo rero nawe ngo akaba agarutse, sinzi niba tujye kureba intambara inkundura imeze gute y'intambara, niba nawe agiye kwizira ku rugamba, niba agiye kuza kwiyunga kuri mu 23. Ibyo ngibyo ni ibintu bindi dushobora kuza kuba tumenya, gusa ndakubwiye ngo ahangaha mu Minembwe naho ibintu byaje guhinduka. Ibindi mu gitondo cyo kuri iyi tariki ya 10 nibwo nanone ibintu byaje kuba bihinduka hano mu Minembwe, kuko nkuko nari nabikubwiye uyu mugabo yitwa General Masunzu, nawe akaba ari mu bwoko bw'abanyamurenge, nyuma yo gupanga ikintu cyitwa operasiyo yitwa Ndimbura, ya operasiyo ngo igiye gukoresha ikirere gusa, za Sukhoi bakazikoraho, za kajugujugu bakazikoraho, za drone bakazikoraho, ngo ubu ngubu noneho uyu munsi yatumye Sukhoi mu Minembwe arabwira ati mugende mu barase. Ngo Sukhoi rero yazindutse re kuri ikintu cyitwa urufaya rw'amabombe hano muri za Minembwe, by'umwihariko mu duce twa Ndondo n'ibindi bice bitandukanye. Ngo ubwo rero ngo M23 n'abantu mwe ahangaha irimo iratabazwa ngo irebe ukuntu yamanuka ikajya gutabara, kuko ibintu ntago bimeze neza no mu Minembwe. Ibi ngibi rero birimo biraba nyuma yuko wavuga ngo twirwaneho imaze kwidekarara yuko igiye gufatanya ku mugaragaro na M23 kurwanya Tshisekedi. Guhera iki gihe rero nibwo Tshisekedi yise ashyiramo imbaraga, ndetse ategeka abajenerali bose bayoboye urugamba ko twirwanaho nayo igomba gufatanya imitwe n'indi yose yitwaje intwaro ko nayo igomba kurimburwa. Ibi ngibi rero nibyo biri gutuma abanyamurenge noneho bari guhura n'akaga gakomeye nyuma yo kwifushiriza Liyetona Koloneli Makanika Michel. Ubu ngubu rero ibintu byaje noneho kubakira, bavuga ngo abanyamurenge zarabakiye, usibye Imana yonyine na M23 yagira igatabara, naho ubundi ibintu bimeze nabi. Reka ngushimire cyane, nitwa Storyteller mutangazaji wa habari Rocket Propelled Grenade cyangwa se RPG. Reka tuze kuba dusubira no mu yandi makuru y'urugamba aza kuba agezweho, ndetse n'amakuru ya politiki, diplomasi, umutekano n'ubutabera. Reka ngushimire cyane, dusubire kandi Mana niba utarakora subscribe rwose kubwira ngo ahangaha nukunyiba rwose, ihangana kandi kuri subscribe ubundi tujye twibanira mu bindi. Reka dusubire, ndabakunda cyane.